Turagenda duca inyuma, tujye mu cyumba cy'inyuma, ntabwo yanamenya ko uhari. Ubu nawe ntakwitsamura, ntabwo, sibyo? Kuko mu kanya ahita bagiye kugenda, ugaruka turi gusigara. Injira, injira, injira. Nakubonye hano. Ntawambonye. Are you sure, Emmanuel? Jesus is Lord. 14? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kashkinji. Usure muri iki? Uzi ko watumye ncika? Igucika iki? Nabuze umuhini ni kwica inzoka, nawe wowe gusimbukiye waba uri mu biki? Inzoka? Kuba kutara akajagari. Inzoka se muri izi habamo? Nta nkoni hariya. Ndimo ndica inzoka, ndimo ndica imbeba zanteye hariya, nari mu cyumba zamuje mu mahoro. Nawe uzi ko njya kubona muri ishyaka irakata inyuma y'igita, irakata, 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 nayo. Ubona ndi Yego, yego, yego. Gira muri cyongereza cyangwa abaze hano bamushaka. Sister, akutse wanjye kuyibinjira nkajya kureba mushiki wanjye. Yinjira. Mushiki wawe se? Mubwire se, mubwire se. Mushiki wawe ari he? Mubwire se. Gusa abazimu batera. Hari n'inzara, n'inzara ndakukubita. Mubwire se. Mushiki wawe se wuye? Mubwire se. Ngaho imbeba, ngaho inzoka. Mubwire se, bamwita amatungo. Oh my God. Uze nyingure. Mubwire se. Kingura. Nyingure mububone. Ni iki ni iki? Kingu. Genda umuza. Apostle, we hear of this. Nimumuburara, nimumubura. Ngaho. Eh? Ngaho. Nese Yewe. nimumubura noneho biragenda bite? Ya, amba. Mayo. Mana yanjye itaraho ngaho. Yego. Yeah. Nawe se. Aha. Kajya kumubwira ngo. Mugabo, nsobanurira rero, ni gute unyinjiriza indaya mu nzu?